nkubari kukuyenza kumanika akagura ni cyatume utesha agaciro ibyo bakubwiraga byose kandi wumva birimo na logic horiya ibintu byatuma umuntu atesha agaciro ibintu abantu ari kuvuga ni byinshi yari yarabimpishe yego sibyo ariko cyatumye abimpisha ntabwo nkize yego ariko none ndabimenye yego tutari twabana cyangwa se nanagezeyo birashoboka abandi abimenye yego rwose pe ntago byatuma mwanga habe namba shamba ubu nicyo bita urukundo habe namba rwose pe narabyiyemeje nyine njya mbyumva kenshi yanka nabibona yuko biba hari igihe umusore nyine kubera ukuntu abagukunda cyangwa abagukeneye aguhisha agira ibintu aguhisha ariko ge rwose pe maze kubona amanitse ikiganza siko habanza umugabo nawe nyuma ukakimanika naravuze nti nindi ntambwe ya kabiri ibaye Imana ishimwe ukibona ko arakiramvika umva gase atazakimanika oya hari ukuntu nyine kubera umuntu agenda yumva inkuru zigiye zitandukanye yego abantu bagakundana umuntu bakakora ibintu bishoboka ariko bikarangira baravuze n'ubu baracyavuga ariko by'umuntu yagerageza kubyirengagiza akareba icyo atumbiriye yego ihangane nkubaza akakabazo kandi akabariza abantu benshi niki cyatumye birengagiza amajwi y'abantu benshi bakubwira kandi byo bakubwira ukabona kuko ari ukuri kuko bashingira kubifatika n'uyu munsi ubu ngubu byararangiye ubu n'umugore wawe mu mategeko nk'ubu uramutse ubimenye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose ndabizi ko mudukurikiye muri mu bihugu bigiye bitandukanye hari abari mu Rwanda hari abari i Burundi abari Uganda abari muri Kongo abari muri Afrika mu bihugu bitandukanye birimo za Mozambique za Zambia za ariko sifuza ko hari umuntu wambwiye wo muri Zambia ngo ashaka kuzajya kuvuga ivuga butumwa de narakibagirwa nuko mwana nimero yanjye akamugara urasiguza itanze hanyuma turabasuje cyane abari muri Europe abari muri America abari muri Asia abari muri Oceania abari mu bihugu byose byo kwisi turifuriza amahoro y'Imana kandi turifuriza no kugubwa neza cyane turi kumwe na couple mwakunze muri abantu benshi turi kumwe na Asifiwe umukobwa ushima Yesu iyo yicaye gutyo ugira ngo aritonda uvuze ko ari akana keza k'amarayika kandi wapi kire kumubonye kuri stage nibwo wamenya Asifiwe wariwe hanyuma twakumwe n'umukwe wacu ndagira ngo nemera Asifiwe aduhe microphone ayihereze umukwe wacu abanze atangira dusuhuza aturamutse atubwire atwibwire adupresente n'umuntu bazanye kameme nubwo mbivuze ariko araza kubikora neza ntabwo ari ngero ukwiye kubikora reka rero murakoze ubundi se ko bisoje ubundi ngo nabandongeraho iki ayabikompirite okay ntacyo sa bane bahumugisha ako twongeye kugera kuri za buri cyana none ari haciyemo agahe haciyemo agahe ariko Imana ishimwe none ko twongeye kubona uranaye nagukumbuye buriya yahashize igihe ya rero dusuhuje n'abantu badukurikiye byiza nabyo amahoro y'Imana bane nabo yego hanyuma amazina yo ni yayandi acyari Savier gira imbabazi aya nazanye rero kambyita ubuzima bwanjye n'ubuzima bwanjye ko uyu munsi nta kintu napfa gutekereza ntabanje kumutekereza uko ari mu mishinga yanjye kandi nawe yarabyemeye yego yarabyemeye adateye imigeri cyane rwose ubwo rero Bibiliya ikunze kuvuga ko ari akara ko mu mara n'igufwa ryo mu magufwa yego ubwo muri make namwe murabyumva twabyumvishe saba rero murakoze cyane hanyuma reka twemerere asifiwe mbere yuko dusangira ikiganiro nawe abanza turaramutsa abantu kandi atinde cyane ku bantu bamukunda ngira ngo namukwibutse ko burya igikundiro nari Imana iva ku Mana ariko ishobora no kugenda iyo umuntu agifite rero ashima Imana asifini karibu rero uramutsa abakunzi bawe murakoze cyane muri buze kunyihanganira nyine ntago meze neza mu muhogo ariko ndashima Imana nyine Imana ishimwe ko nongeye kugera kuri Zaburi byo ndabishimira Imana yenda hari abantu bakomeza kugenda badukurikirana Imana ibaha umugisha nanjye njya mbabona kuko bamwe bajya bampamagara bakansuhuza Imana ibaha umugisha cyane nanjye ndabakunda mba nishimiye kubamenya rero abasana baba baribagiwe wenda nk'amazina kuko hari haciyeho iminsi nitwa Sifiwe Eje Dianirere niyo mazina yanjye yego Imana ibaha umugisha amen turi kumwe na Asifiwe tukaba kumwe na Savier bose nabakozi b'Imana ariko cyane cyane abantu bamaze kumenya Asifiwe cyane nubwo ijwi turimo turumva ridasa n'iryo twari dusanzwe tuzi niba tumugiraho umugisha tubwira uko byagenze basomye ku gatabisi maze rero igihe kingana n'iminsi itanu ndwaye inkorora niyo yatumye bigenda gutya ariko ndi ku miti ibyo ari byo byose ndibuze gukomeza kumera neza yego Imana ishimwe cyane hanyuma reka tuganireho akanya gatoya Savier uracyaba se Rwamagana niho nyeba abanyabirwa amagana ntago ndahemuka yego hari inkuru tumaze iminsi twumvishe ko Asifiwe ari Burundi ariko twatunguwe no kumva yagiye wenyine byagenze gute kuki umutambukanye yagiye wenyine kirazira kikazirizwa ikibazo wenda cyari kuba ariko yagenda wenda ntabizi abundi kugenda wenyine ari cyo bitwaye kumerekeza Kamembe aya hari ibindi bintu umuntu agomba gushyira mu bikorwa bivuga ngo burese abagomba kugira ibyo akora suzize ko abagabo tugira inshingano nyinshi batangiye kwitwara nk'umuntu w'umugabo none wagira umugore mwiza nk'ise ntiwitware neza abasaza ba mikrofone tukabyumva neza bivuga akantu nk'ako kakavuga mikrofone iri kure oya kavuga neza twumva izi ngo niyo mbwiye ngo muya akavuge neza ariko arabizi we umugore mwiza nk'uyu nyine bamugira ngo ubure kwitwararika biragora yes hanyuma turi kumwe na Couple Savier rero na Asifiwe duherukana dukora ikiganiro hari ku munsi hari nijoro hari ku mugoroba ari nijoro ubwo twakoraga ikiganiro mu rugo kwa Asifiwe waremeye intambwe ugana kwa Asifiwe turagusanga dukora ikiganiro gitandukanye n'icyo tugiye gukora ubu ngubu abo mwaduhaye ubuhamya burambuye bw'ukuntu mwahuye n'ukuntu mwamenyanye abantu babonye imbaraga z'Imana kandi bongeye kubaha Imana mu buryo budasanzwe ni ikiganiro cyafashije imitima ya benshi ariko nanone harimo abantu batabukurikiye ku bantu batazi Savier yatubwiye ubushize yuko ari gukora umwuga w'uburezi biraza kunyorohera kumusaba kuduha inshamake y'ubuhamya bwabo y'ukuntu bahuye mu ncamake cyane kugira ngo batarabashije kugira umugisha wo kubikurikira babashe kumva uburyo Save yahuye na Sife n'ukuntu bamenyanye, hanyuma noneho tuze kwirukanga tugere aho urugendo rugeze uyu munsi wa none, cyane ko hari impano batuzane cyangwa se hari aga surprise baje badufitiye uyu munsi wa none. Ya murakoze. So hamya ariko ntacyo bitwaye nabyo kubivuga, ariko niba jya no kuri YouTube channel byo bazabisangaho, bazabibona kutwahuye ko n'urukundo rwaduhuje rwo nta kindi, n'urukundo rwaduhuje ya n'umugambi w'Imana. Hari ikindi kirenze cyundo. Hari umuntu ushaka kwita yibaza utarakurikiye utaragize uwo mwisha. Njara abantu benshi bajya bambaza ngo waduhaye ngo gukigano ngo kimeze gutya na gutya. Nkavuga mwagishatse bati ntago twabasha kukibona. Niyo mpamvu tuba tuvuze ngo dushyiremo incamake. Ndabundi Savier yamenye Asifiwe ati. Wo kumumenya rero kumumenya aho namubonye turi mu giterane ari guhimbaza Imana yaje kubwiriza sanzwe. Yego. Ndamubona mba ndamumenye. Ariko nari nsanzwe mbibona nyine kuri social media ariko simbyiteho. Yego. Ariko mubonye n'amaso byinza nabyitaho noneho. Ubwo rero numva ndamwishimiye, nifuza kujya mvugana nawe tukaganira. Ubwo biranyira umutima unyemeje kumukunda. Kumukunda cyane. Kuva umunsi wamuboneye amaso ku maso nibwo umutima wawe wese umukunda cyangwa wamukunze nyuma yaho uko mugenda muvugana? Barukuntu ureba umuntu wenda bitewe n'uburyo wenda yagaragaye, ibyo agaragara imbere y'abantu, ibyo avuga, uko ameze. Yego. Ugira icyo bita critic analysis, ukabasha kwanaliza. Yego. Ukanaliza umuntu. Ubwo rero hari umuntu ubona kubona wakishimira kuvugana nawe ibitekerezo bye bitewe n'uko wamubonye, kuko hari ukuntu ushaka kugenda mu nzira ugahura n'umuntu mukaganira ariko ukabona atari umuntu wakuraho inama nzima. Yes cyane. Nabonye umuntu nakuraho inama nzima afite umwanzuro wo kujya muvugisha akanimira twayatuvugana. Okay, uko tugiye tuvugana rero no buryo bwinshi umuntu ashobora kumva ko umuntu ari umuntu ushobora kugira umumaro. Yego. Rero birangira n'umutima unyemeje kumukunda. Uza kwisanga wamukunze. Savier, turacyane mu ncamake y'ubuhamya, wenda nakubaza utubazo duke duke wenda abantu bashobora kwita bibaza, hanyuma tuze kwinjira wenda mu ntego nyamukuru. Kugira ngo wisange wamukunze niki cyagukure cyane kuri Savier? Byange bikunda ibintu byose bijya bikura umuntu ariko hari akantu kagukurura cyane ku muntu. Iyo rero. Mbaje ngo ikintu cyankuriye cyane. Okay, we niwe wankuruye. Uwe uko ameze. Ubu muga afite uvuga ngo niba mvuze uko ameze. Ntago ngiye gu specify ngo ni iki. Yego. Uko ameze. Nuvuga ngo niwe we. Wango nkubiteye mu igunira sinsobanukiwe. Niko. Singushaka kumenya iki kindi. Nawe analiza nyine nk'umuntu mukuru. Nese nk'ubwo aramutse akoze impanuka. Akoze impanuka uravuze ngo uko ameze. Akoze impanuka wenda akagira urugingo rumwe rutakara rwahita umwanga. Nahita mwanga. Nkuzi urugingo rwatakara kurusha amaguru n'uruwe. Rumbwira. Nk'ugutwi kugacika. Ugutwi? Aguze ibyo Yesu yakoze se? Hari nde wagucira ni Toma ni Petero. Uko yagusubije hose twanasenga kugasubiraho cyangwa kutasubiraho tukihangana. Iyo ko se wamugana. Hanyuma rero uza kwisanga wamukunze. Asife yatubwiye uburyo yabanje kukugora cyane ariko nyuma bikaza kurangira byemeye. Uyu munsi wa none mumaranye igihe kingana gute mukundana mbere yuko mukora ubukwe? Mbere ko dukora ubukwe ntabwo nahita estimate ngo ni amezi angahe. Yego. Ariko ndumva umwaka urashize. Yego. Yego. Yatumenye warashize. Yego. Umwaka urashize? Umwaka warashize. Yes, nenda gakwita nkubaza akabazo rero kagira gati y'umukobwa n'umuhungu bakundana bibare byiza cyane n'ibishashe by'umuriro w'urukundo babirimo ku rwego abarokore menshi bavuga ko iyo ukundanye n'umukobwa kugira ngo ibintu bitazaba bibimwita mwikorera ubukwe rwose hakiri kare mwe mugeze mu mwaka urenga bamugiye gukora ubukwe hari umwotsi ubanukaho cyangwa ibi biracyari amahoro mvuze mu kinyarwanda cya gikirisitu buriya ibyo umuntu yavuga byo akenshi nyine umuntu abavuze ariko kuri ku mutima rero icyo mpamya neza Imana ireba mu mitima yacu nuko iyo ubwaye kiturinze iracyaturinze ngayo nguko rero nguko uko Asifiwe yahuye no mugabo witwa Xavier ndenda kubaza Asifiwe ndeka nkubaza akabazo kamwe kamatsiko bakomere microphone ejo bundi mwagiye mu rukiko hari ku itariki zingahe 25 byari maze kwemezwa n'amategeko yuko abaye umugabo wawe ngiye gwaza ikibazo ariko umuka w'Imana gufasha kugisubiza iyo umugabo arambuye ikiganza cya nawe ukakirambura burya hari imigozi myinshi bicitse hakaba n'umugozi umwe w'umunyururu ubuyise ubafata mwembo kabahambiranya ku rwego ibyo wajya guhisha umugabo wo mukundana bitangiye no kugaragara rimwe na rimwe kuva wakora wajya mu rukiko n'umutware wawe na Xavier niba icyo umaze kumubona utajyaga kumubona uvuga uti ibi ni ibikize kandi none bitangiye buriya ari ibintu rimwe na rimwe udashobora gusobanurira umuntu ngo abyumve nzi ko utajibeshye cyo ngukunda ariko kuva namubona kuva yatangira kumvugisha kugeza na n'isaha nta kintu na kimwe mbona kuri we cyahindutse uravugisha kuri yego nuko byagenze nyine n'iby'Imana yikoreye nta cyahindutse uko yambwiraga uko yamvugishaga umwanya yampaga n'ubu niko bikimeze Imana ishimwe yego hanyuma kuva mugiye mu rukiko umunsi mujya mu rukiko ku itariki 25 ni cyo kintu cyanesheje umutima wawe kuri uriya munsi buriya rero abantu bakunda kuvuga kenshi ngo iminsi ba myinshi gahimwa n'umwe yego hari ibintu nyine ubona yuko bisa naho biri kure ariko ukabibona biri kure ariko biri hafi yawe yego yewe narishimye kuko ndabizi neza yuko hari abantu bakundana ariko byagera hagati bigahagarara bigapfa yego ego rero maze kubona amanitse ikiganza uko habanza umugabo nawe nyuma ukakimanika naravuze nti n'indi ntambwe ya kabiri ibaye Imana ishimwe ukibona ko barakirambika umvaga se atazakimanika oya hari ukuntu nyine kubera umuntu agenda yumva inkuru zigiye zitandukanye yego abantu bagakundana umuntu bakakora ibintu bishoboka ariko bikarangira bibaye hariho n'abantu benshi baburana ku munsi wo gusezerana ku bintu bijyanye n'ibiranga ivangamutungo ngibiki nyine bari amasezerano bagenda bigisha ugasanga bagezeyo barabishwamiye banze kumvikana bakabasubizayo bakabasezerera da urumva rero nge nta byabayeho ibyo twemeranijwe tugikundana nibyo twakomeje muracyakumye guhagarara ku isezerano mwagiranye muri uwa babiri umva nuko bikimeze nta kirahinduka none se wabonye arambura ikiganza bishaka neza nta gato ahubwo we yavugaga ko barimo no gutinda baratwigisha bakavuga ngo ari kumva bari gutinda yego fega ibintu byiza we hanyuma Xavier mbere yuko mumanika ikiganza hari abantu bigeze kuva cyagiye tuvugana urambwiye ko abantu benshi bagiye bakwita umusazi abanaga bati uhisemo nabi n'iki ariko mwarenze mugera ku munsi wo kujya mu rukiko ariko bikimeze cyangwa bya byaracogoye ibintu ari amahoro noneho abantu bose ari kubabwira ati turabashyikiye tubere inyuma ahangaho rero ntekereza ko abantu bazarekeraho kuvuga wenda ari uko twagiye nko mumva birashoboka baravuze n'ubu baracyavuga ariko umuntu yagerageza kubyirengagiza akareba icyo atumbiriye yego ihangane nkubaza akabazo kandi akabariza abantu benshi niki cyatumye birengagiza amajwi y'abantu benshi bakubwira kandi ibyo bakubwira ukabona kuko ari ukuri kuko bashingira kubifatika ya nkuba ari gukwiyenza kumanika akagura ni cyatume utesha agaciro ibyo bakubwiraga byose kandi wumva birimo na logique hariya ibintu byatuma umuntu atesha agaciro ibintu abantu bari kuvuga ni byinshi cyambire ngira umwanzuro nayo narafasha umwanzuro nayo narafasha ubwawo wanyemezaga yuko ntagomba guha agaciro ibyo abantu bari kuvuga ese ku mwanzuro nawe ufashe ndi ngiye nyine umutima wanjye ntacyari gutuma rero irindi jwi ry'umuntu rya ryo ryose ntago ryatuma mpinduka cyo nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi ibindi byo ubwabyo wenda nuko atari weho ntago wagize mu mahirwe aya wowe ufite yawe cyangwa se ntago abandi basore bayagize ariko ufite umugore mwiza nk'uyu buryo mubanye buryo ndatwibaniye mu buzima wenda busanzwe ubwe atuma nayo majwi abantu utanayumva ariko nayo ndabikura mu mwuka nkabona waguye hashashe okay nawe twubona ni duke burya ni duke ibyo mbona n'ibindi mpishwe ntazi utazi utaramenye yego Asifi, mukimara rero kujya mu rukiko waranejejwe kubona umugabo wawe amanika ikiganza akabihamya imbere y'abantu ndetse na leta mumaze gukora urukiko mwaratashye ibintu birakomeza naye mfite akabazo k'amatsiko ko kukubaza ubu ngubu ko warahiye uramutse ugize ibyago kuko mu buzima turateganya ibintu byose kuko isi irimo ibyiza n'ibibi ugize ibyago ukajya kumva inkuru yuko Xavier burya bwose nubwo mumaze umwaka mukundana yigeze kuguhisha inkuru yuko afite umwana kandi mukuru wabyitwara mute mbere y'ubukwe okay biramutse bigenze gutyo nkabyumva buriya Brezile iyo umuntu akijijwe ntago akizwa ikintu kimwe ahubwo akizwa ibintu byose tugerageza kugira ngo dukizwe ku bintu byose rwose pe nsanze amufite namusaba ko yaza yari yarabiguhishe yari yarabimpishe yego sibyo ariko icyatumye abimpisha ntago nkize yego ariko none ndabimenye yego tutari twabana cyangwa se nanagezeyo birashoboka abandi abimenye yego rwose pe ntago byatuma mwanga habe namba Shamva ubu nicyo bita urukundo habe namba rwose pe narabyiyemeje nyine njya mbyumva kenshi yanka nabibona yuko biba hari igihe umusore nyine kubera ukuntu abagukunda cyangwa abagukeneye aguhisha agira ibintu aguhisha ariko ge rwose pe umva n'umufite uzambabariro zamunzaniye uzamurekeye azaze umurere nta kibazo ufite pe Xavier ugize gutyo kumva ubuhamya Asifa atanga dore ko hadutse n'ibintu byo kubeshya ubuhamya usanga umuntu abeshya ibintu kugira ngo wenda afite indi ntego ugasanga Asifi we gucika amaguru kwe na ahantu yagiye cyane ko yituriye n'ahantu hari abantu b'abana beza rwose abyuka mu gitondo avuga ati ndaje mugenze ntakahita abikora ukumva inkuru y'uko Asifa yigeze kujya guca inyuma akajya uyigeze kujya mu rugo rw'abantu rw'umugore n'umugabo agacinja inyuma umugore w'abandi sinzi niba ariko babivuga agasambana n'umugabo wenda runaka akaba ariho yakuye ubumuga akaba ariho bamuciriye amaguru akaba yarabibeshye no kuri social media nta muntu umwe ubizi ukamenya ko ibyo bintu ari aho byavuye yarabiguhishe ukabimenya mwarageze mu rugo wabyakira ute amenya byarageze mbese ubwo nkabimenya ruko hageze n'uyu munsi ubu ngubu byararangiye n'umugore wawe mu mategeko nk'ubu uramutse ubimenye sabwo icyo kari ikintu cyoroshye hari ibindi bintu bikomeye umuntu yakihanganira kurusha nako ngako n'izo ubwo n'undi kaba ari umugore wawe saje ibyo kuba yarabeshye ni iby'akazi cye n'Imana cyakoze namusaba no gusaba Imana imbabazi ikamubabarira cyangwa wenda binashoboka akajya gusaba abantu yabeshye imbabazi ariko nta bintu birenze byatuma ntabana nabo ariko mwabana utakimukunda yewe kuko kumukunda bose wenda kutamukunda Kirika wenda haragiye agasubiza hamagura akambwira ko yari yarambeshya akayabika. Wenda wamwaga ari se uri ngo naramukunze. Yarangiye naramukunze president. Waramukunze. Yes, ngira ngo abakunze bazamushya mwabyumvishije nta mabuye mwabatera ngo batandukane. Nta kintu kimwe mwabikoraho kugira ngo mutandukane, ariko kandi hari ikintu Savier asifasha gukora kikakubabaza kurusha ibindi byose ni igiki. Nanjye kukikubaza. Izi ngo nicyo giye kumbwira. Cyakora kikambabaza. Kikababaza umutima kuburyo cyahungabanya urukundo umufitiye. Kikaruhunga kikashengura umutima wanjye ugomeze mu. Kuburyo urukundo umufitiye rwahungabana. Rwahungabana. Somunegekira. Cyakoze ikintu kizahungabanya umutima wanjye nikiba kuriwe. Umunsi nzumva wenda ngo yashizemo umwuka akagenda. Ibyo byo bizahungabanya umutima wanjye. Cyane. Naho ibindi byo birihanganirwa. Asifi. Ko numva bitandukanye n'ibyo utekereza, n'iki kizaguhungabanya ku rukundo rwawe n'uyu mutware? Mana yanjye we. Ngewe mbitekereje ikintu gishobora kumva nkumva cyampungabanya. Ni igihe cy'uko wenda yapfa mbere yanjye. Nicyo kintu numva cyampungabanya. Buri wese uko mwese ndabadambere ndabitegereje mbona buri wese nta n'umwe ukunda, buri wese yikunda ku giti cye. Ubwo ushaka kuzafa mbere ye kugira ngo umubabaze, nawe arashaka kuzafa mbere yawe, ubwo mwese mwashaka kubabazanya rero. Prezi wenda turi kumwe n'abantu badukurikiye, sibyo? Abantu bazakomeza kugenda badukurikira babyumva. Jya ku ruhande rwanjye nakumva ari je nabanze. Uzi mpamvu nakumva mbitekereza gutyo nuko mvuga nti kubera ko je mugaye. Yego. Twarabyaye nk'abana. Yego. Je ntago nashobora kubitaho. Yego. Uri kubyumva ahari twafatikanye. Ako nyine nkumva je sigaye je nyine ntabishobora. Ariko ari je ngiye we yabishobora. Kuko nyine we nta rugingo yatakaje rwamuboha gushobora kugira gute kuba yajya kubashakisha. Ako nuzi ko abagabo bajya bavuga yuko ngo nta rukundo tugira ngo uyu mugore apfuye ngo ikiriyo kirangira ngo haje undi. Ubwo si byo byagushimisha arezwe n'abandi bana. N'abandi nako n'undi mubyeyi. Agatima k'umubyeyi ntago kabura. Naho yashaka undi. Ariko agatima k'umubyeyi karaza byanga byakunda. Kandi wowe uramutse ugize ibyago akagenda mbere ntago ashaka undi ndabizi. Urukundo mukunda ntirwatuma umusimbuza undi. Sa. Nubwo gushaka. Nubwo gushaka ari igihe umuntu nyina wabona yuko ari ibintu biri ngombwa nyine umuntu akabikora ariko. Yes, hanyuma rero uyu munsi wa none mwagiye mu rukiko. Hawe umuryango, nabonye umuryango wa Safi uhari, umuryango wa Savi uhari, murabisinyira mu mategeko yuko umwe abaye umugore undi abaye umugabo, kandi kubabikurikiye babonye byaragenze neza ndetse cyane. Hanyuma ndagira ngo twinjire noneho muri gahunda y'ubukwe mufite. Twabitangarije abantu kuva kera, ariko nabonye abanyarwanda ari abana beza bakunda kumenya gahunda z'ubukwe kw'igihe cyegereje. Uyu munsi wa none noneho gahunda yo gutumira imiryango n'inshuti tukaza kwifatanya mu birori Imana yabateguriye, biteguye gute Asifiwe? N'ubundi gahunda irakomeje, twagiye tugerageza kubibwira abantu. Nahashoboka umuntu mu bushobozi afite yarahageze. Byanga byakunda, hari naho tutashoboye kugera ariko twumva amakuru batubwira bati twamenye ibyanyu tuzataha ubukwe bwanyu n'ibyishimo. Dutegereje kwishimana n'abantu bazaza muri uyu munezero wacu, muri urugendo dutangiye rwo kubaka urugo. Tuba twumva tubyishimiye ko abantu tuzaba turi kumwe nabo, mbese twizeye ko abantu bazaza tukabana nabo, kuko akenshi bajya bakunda kuvuga ngo burya ibirori byose biba byiza ari uko birimo abantu cyane rwose. Tubyizeye dutyo rero ko abantu bazaza impande n'impande. Imana ibaha umugisha, twiteguye kunezeranwa nabo. Amen. Savier, ubukwe buteguye ku itariki zingahe kugira ngo abantu batangire bitegure bashaka amakote, bashaka imishanana, bashaka imikenyero, bashaka inkweto za congo ndetse na twa dukweto twa hotaro kugira ngo tuzatahe ubukwe tumeze neza, dusa neza. Ya ubukwe bwo burageze, burageze, twatangiye cyera twumva ari ibintu bizabakera, none ndabona birangiye bibaye. Mu bukwe bwo buri muri uku kwezi ku itariki 21 azari ku wa gatanu, yego tuzajya nibwo nzajya gukwa ikibasumba cyanjye ingoma ngonguje ikibasumba, yego nibwo nzajya ingoma nyine kumukwa. Hanyuma rero uwo munsi tuzigwa twishimye, n'abandi bantu bazaza n'abadukurikiye bose bazajya kumva bagize uwo mutima n'abawugize. Uwo munsi tuzigwa twishimye turi guha Imana icyubahiro, yego. Hanyuma uwo munsi nurangira rero kubera ibintu Imana yakoze twabonye gushyira ubuku umunsi umwe rwose bitabihagije, ntabwo byabyuzuye. Hanyuma undi munsi ukurikira ari ku wa gatandatu 22, yego tuzongera twiginya Gatare, Gatare Rukomo, tugiye guhimbariza Imana, naho tuzakorera mariage. Ndatekereza azaba ari byiza, azaba ari byiza pe. Nayo matariki rero tukaba rero twumva tunejejwe mu mutima no kuzabona abantu batugaragiye benshi, turi kureba tukabona amaso yacu ntago ari kubaheza, yego tuzatumva twishimye cyane cyane no kuri. Ndetse na nyuma yaho kuzabona uyu munsi haza abantu mu rugo, ejo hakaza abandi, ejo hakaza abandi kudusura, ibyo byose azaba ari ibyo byishimo, yego. Ku wa gatanu ku itariki 21 doti zatangira sangahe kugira ngo abantu babyitegure neza? Doti zatangira saa 6 zuzuye, yego. Birumvikana bizageza nko mu saa 10 gutyo. Urumva nawe urabyumva, yego. Icyo kurya n'icyo kunywa bizaba biteguwe? Icyo kurya n'icyo kunywa rero uko biri kose ibirori se byabaye, ikirori cyabaye nyine bari ukurya no kunywa no kwishima. Hanyuma ku wa gatandatu bizatangira sangahe bwo? Ku wa gatandatu ubwo ni mu rusengero ndetse na reception. Ya mu rusengero tuzajya mu saa 5, saa 5, saa 7 cyangwa saa 7 n'igice, undi bitegwa nyine ni na situation zo mu rusengero ko zagenze, yego yego. Hanyuma bizabera ahagana hehe precisement? Ubwo ndavuga doti, yego. Doti zabera ingoma irubona, yego. Ni kwasifiwe neza mu rugo, ya ni hafi yaho neza, yego. Hanyuma noneho mu rusengero, ni Nyagatare Rukomo, ku rusengero rwa Rukomo ya kabiri muri paruwasi ya Rukomo. Ubwo ni muri ADPR, yego ni ADPR, yego. Reception abatumiwe bazakirirwa he? Bakiriwe nkuko kuri invitation yenda bamwe bagiye babibona, abatumiwe bashyirwa mu stani bw'ubwo rusengero, yego yego. Ngira ngo ibintu bizaba biteguye kandi biteguye neza ku bantu bari muri Kigali, murasubijwe cyane kuko ni ibintu bizatangira saa 5. Birumvikana cyane yuko muzaba mwahageze muri ayo masaha kugira ngo dutangire dukurikirane neza ibirori bya bene data muri Kristo Yesu, kandi byose bizagenda neza. Hanyuma Asifi, ndashaka kwibariza akabazo. Ufite inshuti nyinshi kandi abenshi nabonye baba muri Kigali, kandi Kigali ni hagati y'igihugu. Kuki ibintu mutabizanye i Kigali kugira ngo naba bantu nyine badafite uburyo bwo kugenda baze bataha ubukwe b'ibirori? Ya rero nararebye nsanga nimbizana mu mujyi Kigali, ibyo ari byose hazabonekamo abanyakigali, ariko abanyacyaro ntabwo bazabonekamo. Kandi abanyacyaro nyuma yo kumugara niba bambaye hafi, bakagenda bansura, yego. Njya kwiga muri primary, bamwe bakagenda bametse kugira ngo bamfashe, mbona byaba byiza mberetse ibyo birori nabo bakanezerwa nk'abantu bambaye hafi, yego. Niko nabitekereje, no byo byaba byiza. Birumvikana cyane kandi no umuntu ugukunda wari wese haracyari kare ko byitegura kugira ngo bazaze mu bukwe n'ibintu byumvikana. Turimo tugana ku musozo rero, ufite inshuti nyinshi z'abantu baba hanze bagiye bakumenya kandi ubona yuko rwose banezerewe kuba Imana igiye kuguteza indi ntambwe. Ese bo nicyo wabateganyirije kugira ngo nabo bazabashe gukurikirana ibirori byawe? Ya rero ntago byoroshye, ariko turi kugerageza uburyo kibyibura ntibidukundira twazakoresha ajya babyita ni video ni live stream wanza ariko babyita nsenze ukuntu babyita byibura cyangwa ni sedahari. Oya ntago ari sada cyane no ibyo ngibyo ni byakera. Icyo bita live stream kuri YouTube wakabikurikira kuri channel yawe yitwa Nirere, nibyo harya Asifiwe NEG. Asifiwe NEG niho abantu bakurikira bakunda Asifiwe bazabikurikira live kuri channel yawe. Ya tuzabigerageza turebe bizakunda. Turabyizeye. Ego. Aha. Mbere yuko tugana ku musozo, ubu ngubu tuvugana harabura iminsi igera muri 20 kugira ngo ubukwe bwanyu bube, imyiteguro igeze hehe? Nubwo nzi ko barakore benshi batajya bakunda kuvuga, ariko byibura mfite amahirwe yuko nicaranye n'abanyabwenge n'abantu Imana haye ubwenge bw'Imana ndetse n'ubwenge bwo mwisi, bashobora kubivuga tukabyumva kandi bakabivuga neza. Imyiteguro igeze Asifi? Ya myiteguro cyambere turacyakomeje gusenga Imana kuko nibyo bigenda bidufasha mu buzima bwa buri munsi. Ikindi nyine gahoro gahoro umuntu agenda agerageza gushaka nyine utuntu agenda agura gahoro gahoro. Ya turashima Imana, turashima Imana kuko impande ni impande. Abantu nabo bakomeje kutubwira bati ni mukomere muhumure bizagenda neza, natwe rero turabyizeye ko bizagenda neza. Imana ishimwe yuko mwizeye Imana iko yavuganye natwe kandi twakomeje kubyumva ko Imana ibashyigikiye hamwe n'abakozi bayo. Igenda ikoresha cyane kw'ijambo ry'Imana rivuga ko turi ibikoresho byayo, turi ibibumbano byayo. Imana dukoresha uko ishaka, nayo mpamvu nta kintu kimwe Imana yenda kwimanukira ngo ize gukora kandi duhari. Mbere yuko dusenga n'isengesho hari ubutumwa Asifiwe yavuze ngo ndibuze kuva Ingoma mamagara umutware wanjye aturuka i Nyagatare duhaguruke dufata imodoka tuze dutege 2 cyangwa 3 tugere kuri Zaburi nshya tuzanira abantu ubutumwa tubafitiye, kuko ni bamwe mu muryango Imana yaduhaye kandi b'ingenzi ku buryo nta kintu kimwe twenda gukora tutabamenyesheje. Kandi ntabwo turi buze kuba tumira nkuko dutumira abandi bantu, ubutumwa twabubahereza dukoresheje WhatsApp cyangwa se dukoresheje n'ubundi buryo, ariko reka twiterere intambwe tuze tubatumire hanyuma rwose bizaba byiza kubabona. Ndaza rero gusomera abakunzi bazabona icyo ubutumwa batuzaniye kugira ngo buri wese yumve yuko atumiwe kandi ahawe ikaze muri ibi birori. Yego, invitation iragira iti: ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Ijambo ryanditse mu Migani 18:22. Umuryango wa Rudasobya Anastase n'uwa Nkurikiye Imfura Ladislas yishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo Asifiwe Nirere Egidia na Girimbabazi Savier. Buzaba ku itariki 21 saa 6 zuzuye, hazabaho gusaba no gukwa ingoma. Hanyuma ku itariki 22 z'ukwa 7 azaba ari kuwa 6 saa 5 zuzuye tuzasezerana imbere y'Imana mu rusengero rwa Depero Rukoma ya 2 Nyagatare. Nyuma y'iyo mihango abatumiwe bazakirirwa mu busitani bw'urwo rusengero. Uko biri kose abadukurikiye bazi Ikinyarwanda, Icyongereza cyo sindi ubwirwe ngisoma. Hanyuma nimero z'uwitwa Xavier ni 078 31 46 86 8 cyangwa Tigo 072 95 27 590. Nimero za Nirere Egidia ni 078 25 55 913. Hanyuma Tigo ni 072 51 39 629. Ngubu butumire baduhaye umuryango mugari wa Zaburi nshya, kandi twizeye neza yuko bizagenda neza. Imana izashyikira ubwoko bw'Imana bitunyuzeho. Reka rero nemerere Asifiwe aduhe mikrofone, ha mikrofone mutwarewe. Hanyuma mbere yuko mu mwanya Xavier akonkriwa n'iki kiganiro, numvaga nifuza kubwira abakunzi bazabona icyo badukurikiye yuko Imana yaduhamagaye umuhamagaro mwiza wo guhindurwa abana b'Imana, kandi abana b'Imana ikibaranga nayo devoir cyangwa se nayo nshingano ikomeye Yesu yadusigiye n'urukundo. Kandi urukundo rugira ibimenyetso. Kimwe mu bimenyetso bigaragaza urukundo no gushyigikirana no kwishimana n'uwishimiye, ndetse ukaburana n'ubabaye. Narabibonye cyane ubwo Pastor Theogene yitabaga Imana, nabonye rwose ikimenyetso cy'urukundo rw'abana b'Imana, uburyo abantu baje kumushyingura ari benshi, baje gufata mu mugongo umudamu we. Ibyo ngibyo nibyo Bibiliya ivuga ngo tubabare n'abababake, ariko kandi Bibiliya ivuga ngo twishimane n'abishimiye. Aho umuntu wakoze ubukwe akwiriye gushyikirwa rwose, kandi abantu bakagera no mu bukwe bakanezerwa, bagafatanya n'abandi byishimo cyane, ko ubukwe aho buva bukagera ari igikorwa kiri holy, ni igikorwa cy'umwuka, ni igikorwa cy'Imana. Reka rero ninginge buri wese udukurikiye mu bushobozi ufite bwinshi cyangwa bukeya, ngo dushyikire uyu muryango wa Egidia ndetse na Xavier. Tubatera inkunga, tubatwerere. Ushobora kuba ufite igihumbi, icyo gihumbi cyagira icyo gikora. Ntago biba byoroshye buriya no gutega baba bategesheje amafaranga kugira ngo baze kudutumira. Ushobora kuba ufite ibyo 5 wabyohereza, kandi ibyo bintu Imana yazabikwibukira. Ushobora kuba ufite ibihumbi 10 twerera abakozi b'Imana. Ushobora kuba ufite 20 batwerere. Ushobora kuba ufite 30 cyangwa 40. Ushobora kuba ufite ibihumbi 50. Service ko rano ufite amafaranga cyo kono ko umuntu agutwere ibumbi 100. Yeah. Akabigupfumbatiza kabisa. Urumva? Cyangwa ukabona umuntu agukubise nka 500,000 kana kayagwa yumva nyine akoreye Imana, atanategereje kuvuga ngo ngewe oya. Akabikorera urukundo rw'Imana ruri muri bo. Rero ndabwira buri wese udukurikiye, umuntu wumva ku mutima we yifuza gushyikira uyu muryango, nimero twazibahaye, ariko kandi n'ubundi turatuzikira ku kiganiro hejuru, ku buryo ushatse kubatwerera wabatwerera kandi mu buryo bworoshye. Ntekereza ko nimero ya Xavier kuri WhatsApp ni MTN, hanyuma na nimero ya Egidia nayo kuri WhatsApp, zose Tigo iba kuri WhatsApp. Ushobora kumuvugisha hanyuma ukabashyigikira. Ushobora no kugira gutyo ukavuga ngo reka mbanze mbavugishe numva icyo bakeneye abari cyo nkora. Uzi kubona uvuga uti ngiye fantazo zizanywebwa muri dote n'inge nzaba nazitanze, ni ibintu binejeje cyane. Ukazabona kuri kamera cyangwa wahigereye buri wese ari kunywa fanta ari we wayiguze. Ni ibintu bikomeye cyane ku buryo no kubyibutsa Imana byoroshye. Ukavuga uti ndumva nifuza ko costume Xavier yambaye azaba yambaye ari nge nzayimugurira. Buriya ntabwo nakwibagirwa umuntu wanguriye costume ku munsi w'ubukwe bwanjye. Njya mbwira Imana ni Imana uyu muntu uzamwibuke, kuko nari nambaye na karuvati imeze nk'intuza. Yambaye ikaruvati wagira ngo ni ibirere bizirikirenje. N'ubwa mbere nari mbibonye, ariko umuntu yaragiye abigurana abatakira uzambare. Gusa umuntu namwibagirwa kuko oya ntago wakwibagirwa. Unanirwa kumusabira umugisha imbere y'Imana. Aburi ndashima. Nabandi ndashima. Kandi ubwo nta musabira umugisha, icyo gikorwa ubwacyo kirivugira. Oya Imana ibi nabireba, ntago wakora ikintu cyiza nk'icyo ngicyo. Ntabwo utakigubumbura kanwa. Ineza. Wowe Imana imumuye. Yego. Rero ndagira ngo mbwire abantu b'Imana ngo dukorere umugisha. Asife yakoreye Imana, burya Imana itagaragaje ko ayikoreye mu bukwe. ndakubwiza ukuri sha ubwo abasigaye ku munsi uzabapfuye kandi umunsi uzabapfuye ntuzabuhari Imana ni igaragaze ko ayikorera sefe nubwo tubibona ariko ne bigaragaze nayo kunezeza igwe guseka kuva ubwo butanye kugeza busoje kandi nakwaturaho kuzirirwa guseka kuri uriya munsi ibintu byo kwirakaza no ugomba kuba uri guseka kandi ukamara muri no minsi ukabutari murajya mu biterane kugira ngo ijwi ribanze rijye ku murongo neza ndabiza akarimba ririmbiye wahimbiye umushere wawe kugira uzagakiremo neza wigwemba tarakwamureba mbese yes Xavier turimo dusoza rero nicyo wabwira abakunzi bazabona cyabo radukurikiye niki yumva kiri ku mutima wawe ntekereza ko abantu bazongera kukubona ku munsi w'ubukwe nibwo bazongera kukubona rero ikiri ku mitima yanyu urakitubwiranye Imana naho tuze gusenga dusabira umugisha abantu biyemeje kuzataba ubukwe bwanyu kuzabasengera no kuzabatwerera okay ikintu kiri ku mutima cyo cyambere kitunejeje ubwabyo no kuba tubanye uburyo bwo kugira ngo tubatumire tubabwira ubukwe buzabera kenshi buriya yende twabonaga nk'abantu wenda batuvugisha baduhamagara nabimana bahe n'umugisha bari bakoresha amayinite yabo kandi tunejejwe nuko basi tubabwiye aho ubukwe buzabera bitazagorana cyane nyuma kindi Imana iha umugisha cyane abantu badusengeye ndetse n'abazadusengera ndetse n'abazakomeza kudusengera mirere na mirere kuko kubaka bisaba nubwo bisaba amafaranga ariko bisaba n'amasengesho nayo abakenewe kugira ngo bikorwe ariko amasengesho first nayo abakenewe ya rero nkaba nkuko twababwiye kuri invitation tuzanezwa nitubabona kandi tuzishima nitubana namwe murakoze murakoze cyane nanjye ku ruhande rwanjye nkuko Xavier bivuze bizatunezeza abantu bakomeje kudusengera kuko ibintu abantu basengeye byanga byakunda unabigeramo nawe ukabibona hari ubukwe bwinshi buba ariko abantu ntibagira umunezero ariko y'abantu bakomeje kuba hafi y'abantu mu buryo bw'ibitekerezo bakabasengera biba byiza cyane abantu bakomeze kudufasha mu isengesho kandi rwose no gukomeza kuduhamagara mudusuhuza mutubaza amakuru nabyo ni byiza cyane buriya umuntu ashobora no kuguhamagara nta n'ikintu agiye kuguha ariko wakumva ukuntu akubwiye ati rwose kuraje inzira murimo ni nziza kandi muhumure Imana izabana namwe ukumva kuremyemo ibindi byiringiro bitewe n'ibyo utekereza cyangwa se n'ibyo wifuza kugeraho ariko ukabona ntibiri gukunda rero abantu rwose mutube hafi mutuganirize giye ku ruhande rwanjye biranshimisha iyo mbonye umuntu amamagaye akansuhuza akambaza amakuru biba byiza cyane Imana ibaho umugisha mukomeze mudusengere mudusabire n'ubonye uburyo adushyigikire haracyakenewe ibintu byinshi kandi ariko nanone twizeye yuko Imana ihari kandi n'abantu Imana yaremye bahari Imana ibaho umugisha cyane turabanezerewe rwose n'abakomeje kugenda baduhamagara badusuhuza Imana ibaho umugisha cyane nabyo rwose turabinezerewe murakoze cyane kadusenge Imana data wa twese uri mu ijuru turagushimiye umwanya mwiza uduhaye ukongera kuganira n'abantu waremye turagushimiye mwami kukomeje kubana natwe muri imyiteguro y'ubukwe turimo turasenze rero kugira ngo ukomeze umugisha abantu babo bakomeje kudukurikirana bakomeje guharanira kumenya amakuru yacu bakomeje kutugira inama abakomeje kutugenderera komeza ubaho umugisha cyane kandi dukomeje no gusengera ubu bukwe kugira ngo buzagende neza umuntu wese witegura kuboneka muri ubu bukwe uko bangana yaba bari muri iki gihugu cyangwa n'abari hanze y'iki gihugu turasenze Imana kugira ngo ukomeze urinde abantu bawe twese tuzabonane kuri uriya munsi wabiriya birori byose yaba gusaba no gukwa yaba na mariage tuzabonane turi bazima tumeze neza tuzanezeranwe dufatikanye ibyishimo kandi mwami Yesu ndetse n'imihigo abantu bawe bari kugenda bahiga mwaburiya bukwe mwama abantu bawe twebwe twese tuzabashe kuyihigura kugira ngo imirimo yose igikunezeza kuko wakira amashimwe kayanezererwa yacu mahano bubukwe abantu bawe bagiye gukomeza kubusengera komeza baho mu gishubane nabo abazadushyigikira bose baho mu gishubane nabo mwami ibintu byose abantu bazakora ku buryo bwiza kugira ngo tugubwe neza nawe ntuzacece kutabagiriye neza uzakomeza ubumvire cyane nabo bajye barushaho kugira umunezero kubw'ineza bagirira abantu rakoze tuguciriye bugufi izaburishya n'abakozi bayo bose turabasengeye kugira ngo nabo bakomeze kugubwa neza umuntu wese uzadukurikira azakomeza gubwe neza urakoze kandi dusengeye nabandi hirya no hino ntabwo twifuza kubukwa bwarekeraho ahubwo turasenze mwami nabandi bose bazadukurikira bafite icyifuzo cyo gukoresha ubukwe mano barinde nabo zabacira inzira utanga urukundo utanga ubushobozi nabo bazakunezeze banezerwe no kuba mwami bazaba bari mu nzu yawe basezerana nabo turabasabiye ubundi buko bwose nabwo busigaye buzagende neza nizi ngo z'abantu bawe mana ubiteho igihugu cyose ugiye amahoro mana dukeneye amahoro yawe kuko mu gihugu harimo amahoro ibirori byose bizajya bigenda neza dusabye amahoro rero urakoze komeza ubane natwe twiteho nabandi bose bakomeje kudukurikira ubiteho mu izina rya Yesu Kristo amen amen.